Nyirimpuhwe, Imana ikora ibitangaza, tugushimiye ineza watugiriye Nyirimpuhwe, tugushimiye Nyagasani ibikorwa byiza wadukoreye, tugushimiye Nyagasani aho watuvanye, icyubahiro ni icyawe. Uwiteka Nyirimpuhwe, turakunda kugira ngo tubabarire ibyaha byacu kuko twebwe Nyagasani tuba mu isi yanduye kandi tuba iminwa yanduye. Kuko Nyagasani twararye turacumura, twaratekereje turacumura, twanumvise turacumura, twanamutse turacumura. Ariko Nyirimpuhwe, tuzi yuko ugira uba wicaye ku ntebe y'imbabazi, turakunze kugira ngo tubabarire Nyirimpuhwe. Uwiteka Nyirimpuhwe rero, ndakwinginze kugira ngo umfashe mu myigire yanjye. Ndabikweretse Nyirimpuhwe, kandi ndakwinginze kugira ngo Gihozo na Vincent Nyagasani bazabane Nyirimpuhwe. Ndakwinginze kugira ngo bazambere papa na mama Nyirimpuhwe, kugira ngo data aho ba papa na mama batabaye bazahambere. Uwiteka Data, ndakwinginze kugira ngo utume babana Nyirimpuhwe. Nyagasani, turakwinginze kupfukamira aka kanya, turakwinginze kugira ngo utume urukundo rwabo rukura. Ndakwinginze Nyirimpuhwe kugira ngo nzabone Nyirimpuhwe babana. Ubwo nzabona babana nzagushima Nyirimpuhwe. Sinzi, twizeye ko bibaye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Teta, biteze? Ni byiza. Meze neza? Yego. Ubuzima aragenda? Yego, aragenda. Okay. Ese mu masengesho hari ibintu numvishemo? Vincent ni muntu ki kuri wowe ko numvise umusengera cyane? Ni umuntu watugiriye neza, ni we watumye tuza kuba aha ngaha. Ni we wagiriye neza watuma muza kuba aha ngaha. Ibyo gushimirwa koko, Imana ishimwe pe. Nanjye naje nyoboza.